ububasha bwa Roho Mutagatifu bwatumye igera hose ku isi kandi yunze ubumwe muri kiliziya imwe. Yatanze urugero rw'ihinduka rya Koruneli ryabaye intangiriro ikomeye mu butumwa bw'intumwa ndetse bikuraho inzitizi hagati y'Abayahudi n'abanyamahanga. Mu magambo ye bisa na Pentecoste ya kabiri. Nyirubutungane Papa Francisco yatangaje ko Roho Mutagatifu ari wo mwuka kiliziya ihumeka. Yongeraho ko ubumwe bw'abakristu budashingiye ku gutegereza abandi ko bubasange aho bari, ahubwo ko bagendera hamwe bagasanga Kristu. Muri Korea ya Ruguru hatangaje ko bidasubirwaho igiye gufunga inzira zose zihuza na Korea yo ya na Korea y'Epfo igafunga ndetse na gari ya moshi mu rwego rwo gutandukanya ibihugu byombi ntibigire icyongera kubihuza. Ibi byatangajwe n'igisirikare cya Korea ya Ruguru aho cyanavuze ko kizatandukanywa mu buryo buhoraho kikanafunga umupaka wo mu majyepfo ndetse kigakomeza uburinzi bw'uturere twa Ruguru ndetse n'utwepfo. Igisirikare cya Korea ya Ruguru cyasobanuye ko icyo cyemezo ari ingamba yo kwirwanaho yo gukumira intambara. Kinavuga ko ari igisubizo ku myitozo y'intambara muri Korea y'Epfo ndetse no kuba muri ako karere hakunze kuba hari intwaro kirimbuzi za nikleyeri za Amerika. Ibi bitumye ubushyamirane bwiyongera mu gihe ubushyamirane hagati ya Korea zombi buri ku kigero cya mbere cyo hejuru cyane kibayeho muri iyi myaka ishize. Tugana ku musozo w'amakuru yacu, reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho. Twababwiye ko abaturage baturiye banakoze mu bitaro bya Rilima bya Arikidiyosezi ya Kigali bishimira ibyiza ibi bitaro byabagejejeho. Tubabwira ko Guverinoma y'u Rwanda ndetse na Kiliziya Gatolika ku isi bashimira Filipo Rukamba, umushumba wa Diyosezi ya Butare ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru bitewe n'uruhare yagize mu gushyira umuturage ku isonga ndetse no gufasha mu isanamitima. Twababwiye ko abakristu bashishikarizwa kwipimisha nk'uko amabwiriza y'inzego z'ubuzima abitangaza kugira ngo hakumirwe ibyorezo bitandukanye cyane cyane ahahurira abantu benshi. Kiliziya Gatolika mu Rwanda yatangaje kandi kiliziya zafunzwe. Twagiye ni Vatikani tubabwira ko kuri uyu wa gatatu mu nyigisho ageza ku batuye isi Audience Generale nyirubutungane Papa Francisco yagarutse ku ruhare rwa Roho Mutagatifu mu bumwe bwa kiliziya ihamagarirwa ubutumwa ku isi yose. Twerekeje no muri Korea. Korea ya Ruguru yatangaje ko bidasubirwaho igiye gufunga inzira zose ziyihuza na Korea y'Epfo zirimo iza gari ya moshi mu rwego rwo gutandukanya ibi bihugu byombi ntibigire icyongera kubihuza. Nshimire abo twabanye muri aya makuru Paci TV yari yabateguriye, itsinda rigari ryo ku buhanga bw'ibyuma ndetse no kuri kamera. Mwakoze cyane, mukomeze kunogerwa na gahunda za Paci TV na Ruera Beatrice.